ubwo nari ndimo ntembera nahuye n'iyi mbumbi igizwe n'ibintu bitanu umugabo cyangwa umusore atagagombye gukorera umukobwa cyangwa umuntu w'igitsina gore mu gihe cyose batarafata umwanzuro wo kubana. Ni imbumbe dukesha urubuga rukorera kuri murandasi rwitwa makeuseof.com. Byagaragaye ko abagabo n'abasore basigaye bakunda abakobwa ku kigero gikabije cyane, ku buryo usanga banabigurira ibyabo byose. Abahanga mu mitekerereze ya muntu bagaragaza ko ibi bikurikira umusore atakagombye kubikorera umukobwa mu gihe yifuza ko bazarambana. Reka tunyuremo twihuse. Ku mwanya wa mbere, ntuzishyure umukobwa ishuri. Igihe umuntu atari umugore wawe byemewe n'amategeko, ntukamwishyurire ishuri kubera ko igihe cyose azabona ko wamufatiranye ashobora kuzagusiga ugasigara ubabaye. Ni inama ikomeye, ni inama igirwa abagabo n'abasore kutishyurira umuntu mutarabana ishuri. Kuko kenshi na kenshi hari igihe umukobwa abifata nk'aho ari ukumufatirana akagusiga akisangira uwo ashaka. Ku mwanya wa kabiri, ntuzakora icyaha kubera umukobwa. Umukobwa ntazagushuke ngo ukore amakosa akomeye cyangwa uhemuke kubw'urukundo umukunda. Ntabwo urukundo ruhemuka, ntabwo urukundo rugutereza gukora ibyaha. Rero ntuzakora icyaha kubera urukundo ukunda umukobwa cyangwa se umuntu w'igitsina gore. Ni amakosa akomeye. Hari igihe abagabo cyangwa abasore usanga bifashisha urukundo cyangwa se mu rukundo rwabo rubatwara uko bashaka, ugasanga barakora amakosa atandukanye barahemuka. Nyamuneka ntuzahemuke. Ku mwanya wa gatatu, ntuzange cyangwa ngo utererane umuryango wawe kubera umukobwa. Hari igihe kenshi na kenshi umuntu akunda umuntu, ugakunda umuntu mu mibanire yawe, mu mibereho yawe, ugasanga umwanya wajya gutekereza umuryango ntukiwutekereza. Igihe cyose uratekereza ku mukobwa. Ntuzaterane cyangwa ngo wange umuryango wawe cyangwa se ngo ucike umuryango wawe kubera urukundo ukunda umukobwa. Binongeyeho mutarabana, birabujijwe. Ku mwanya wa kane, ntuzakwibagize intego zawe. Ntuzahure n'umukobwa ngo umwegurire ubuzima bwawe bwose maze akuyobore uko ashatse. Bishobora gutuma wibagirwa intego yawe wihaye mu buzima bwawe. Birumvikana kandi bijya binagaragara, ugasanga umuntu yataye intego ze. Hari gahunda yari yarihaye, hari umupango yari yarihaye, ariko kubera urukundo yagiyemo rw'umukobwa cyangwa se igitsina gore batarabana, ugasanga intego yarazibagiwe. Kenshi na kenshi ushobora no gusanga uwo mukobwa cyangwa se uwo mugore yari yaragukundiye intego zawe, yari yaragukundiye ko uri umugabo ushyitse cyangwa se uri umusore ushyitse ufite gahunda. Ariko mu gihe cyose byagaragaye ko watangiye gutatira intego zawe, utabimugera kuri ku ntego zawe, nyamuneka uri mu buyobe. Ntuzakwibagize intego zawe. Mwanya wa gatanu, ntukabatwe n'icyo umukeneyeho. Hari igihe kenshi na kenshi ukunda umuntu bitewe n'icyo umukeneyeho. Byanabujijwe mu rukundo, birabujijwe. Ntuzakunda umuntu hari ikintu ugamije kuri we kumugezaho cyangwa se umukeneyeho. Kenshi na kenshi y'umukobwa bigaragaye ko icyo kintu umukeneye ko akakimenya, bishobora gutuma kugira igikoresho cyangwa se akagutwara uko ashatse. Ntukabatwe n'icyo ukeneye ku mukobwa. Birashoboka ushobora kuba waramurebye ukabona ni mwiza, ukabona ni umuhanga, ukabona wenda afite amafaranga, impano wagendera ku mafaranga, amaterialisti. Ariko nyamuneka icyo kintu n'ikiba ari cyo cya mbere ushyira imbere kuri we ku mukobwa, hari yazabimenya akakwihorera akagutwara nk'igikoresho cye. Birabujijwe. Bakunze kumva bafishe umukirinde. Nimba utarashaka, wirinde kubatwa n'icyo ukeneye ku mukobwa. Wirinde gukunda umukobwa ari cyo ugendeyeho noneho ngo bigutware cyane. Birashoboka, ariko wibatwa nacyo, witwarwa nacyo. Akunze kumva bafishe. Rero izo zari imbumbe zigizwe n'ibintu bitanu dukesha urubuga rwitwa makeuseof.com. reka tunyuremo twihuse duhereye ku cyanyuma. Ntukabatwe n'icyo ukeneye ku mukobwa. Ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa kane, ntazakwibagize intego zawe. Ku mwanya wa gatatu,
ntuzange cyangwa ngo utererane umuryango wawe kubera urukundo. Umwanya wa kabiri, ntuzakora icyaha kubera umukobwa, kubera urukundo ukunda umukobwa mutarabana. Umwanya wa mbere, ntuzishyurire umukobwa ishuri mu gihe cyose mutarabana. Hasta la vista.